Amata wajyaga ahantu bakubwira bati mumpe amazi, bakaguha amata. Uturutse Rubavu cyangwa uturutse i Kigali, iyo ugeze ahitwa ku Mukamira ufata umuhanda Mukamira Ngororero, maze wagera muri santire ya Gasiza ahandi gufatira ikindi cyerekezo kikugeza Kibisabo mu murenge wa Rambura. Nubwo inyito ikomoza ku bisabo byo ntabyo wasanga, ngo nibura wibwire ko wageze aho ujya. Hariya rwose uko uhareba hari ibimera gusa. Umusaza Kanamugire Filipo w'imyaka 65 na muzehe Kayumba Pierre w'imyaka 72 bakavugire Kaha Kibisabo. Abantu basobanukiwe amateka yaho basobanura ko inyito ya Kibisabo yaturutse ku kuba kuri iyi misozi harahoze inka nyinshi, abashumba baturutse hirya no hino bagahurira aha Kibisabo baje gukama. Kuko hari inka hatabura ibisabo, nabyo ngo byarahabonekaga ku bwinshi, maze izina Kibisabo rifata uko. Aho ku Mukamira bose bazaga bakaragira intara biriya hose za Bikogo hose baragiraga, hakaba n'ibisabo byinshi bakamiragamo bakanacundiramo. Ubundi hari inka zavuga hirya no hino, zimwe zikava hasi, izindi zikava aha, izindi zikava za Buhoma, zigahurira hano bagakamira. Baba baragiye mu mibande hirya no hino bagacurira hano, bacura mu byukiro bagakamira aha, kubyumva abandi bagasuka mu bisabo bakagira. Reba nk'amashoka 10, 13, 14 gahuriraga aha, buri muntu yabaga ifite igisabo cy'inka ze cy'ishoge, kuba byari byinshi se. Aha niho havuye inkomoko y'aka gace ka Kibisabo, ndetse iri zina Kibisabo rifitwe n'ibice bitandukanye byiganjemo inzego bwite za leta zirimo nk'akagari ndetse n'amashuri yo muri aka gace yitiriwe Kibisabo. Kibisabo amateka agaragaza ko nta mugenzi wahanyuraga ngo abure amata, kandi bayazimanirwaga nta kiguzi. Ikindi, nk'agace karimo inka nyinshi n'abashumba babaga ari benshi, nyuma yo kunywa amata benshi bagahuzwa urugwiro no gukina umukino wo kunyabana, aho bakubitanaga inkoni. Ukongera ukamukubita indi ukagira utya. Nawe waranyabanaga? Uyu mugore uri mu kigero cy'imyaka 30, nk'uwamaze imyaka myinshi mu nka ubwo yari umukobwa, ariko yemeza ko umukino nk'uyu wo kunyabana, kabone n'ubwo aciye imbyaro nyinshi, awusobanukiwe neza. Twararwanaga cyane. Buno ndashaje, ndi mukecuru, abana bane ni benshi. Wababize gahora ari umusirikare. Ntawakubitira ze? Ntawankubitira zeru da, oya, kunkoni geza urankubita igipfunsi. Ubworozi bw'inka bwahoze aha bwimuriwe mu nzuri za Gishwati gusa, ariko no mu ngo z'abaturage baroroye. Kibisabo yahoze ari amashyamba n'agace k'abashumba, ubu yarahindutse. Ahari amashyamba ubu ni imirima ihingwaho ibirayi n'ibigori ku materasi y'indinganire, no mu bishanga bitari bitunganyijwe ubu bareza. Ahahoze inzu za nyakatsi byarahindutse, ni inzu z'amabati, ndetse aka gace katari nyabagendwa kuko nta muhanda wahahoze. Ubu imodoka ziranyerera kuri kaburimbo yarahageze. Aha Kibisabo abahatuye bavuga ko hambere urubyiruko rwaho rwabonaga ahazaza harwo mu bushumba, ariko ubu siko biri. The image is not upright, is not. Abana bose baganye amashuri harimo n'iryisumbuye rya Kibisabo. Tureka kuba abashumba, ubu ntabwo twambara bote ngo tujye mu nka, reka reka, ubu ni ishuri, ni ukwiga gusa. Turiga n'abakecuru, buno turi kwiga gusa ubu mu ishuri ry'abasheshe akanguhe. Ubu urasoma? Izina ryanjye ntajyananira. Nubwo abatuye Kibisabo bishimira ko hahindutse byinshi, bifuza umuriro, ivuriro, ariko kandi bakanitsa cyane ku ikaragiro ry'amata nk'ikimenyetso cyasigasira amateka yaho y'ubworozi bw'inka. Izina gusa, nta kintu gihari, nta gisabo, ntacyo. Kugira amateka agaragare ni uko batuzanira ibyo bikorwa remezo, ibyo bisabo bakabizana tukabibona, hanyuma umuntu yajya arahagera akavuga ati ni Kibisabo, kuko akabona ibyo bisabo. None buno umuntu avuye nk'i Kigali aje kureba Kibisabo, nta gisabo na kimwe yahasanga, urumva ko ari ikibazo. Leta mudukoreye ubuvugizi bakadufasha bakaba batwubakira ikaragira ahangaha hafi, byarushaho gutera imbere kandi tugakirigita ifaranga. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bwijeje aba baturage ko ibyifuzo byabo byumvikana kandi hagiye gushakwa uko byashyirwa mu ngiro. Uyu ni meya w'aka karere ka Nyabihu. N'ubusanzwe mu bigaragara umuhanda, ibyo bice bisigaye bigendwa cyane, kuba haba hari ikimenyetso kigaragara koko nk'ahantu hitwa Kibisabo, kigaragaza umuco wabo, ni ikintu cyoroshye cyakorwa kandi cyatekerezwaho cyanatanga n'isura nziza. Iyo Kibisabo yatangiye ari agace k'inka, amata n'ibisabo. Kibisabo ya none iratuwe, ni agace kihuta mu iterambere kimwe n'utundi turere twose two mu gihugu. Njye ni Didasi Niyibizi mu karere ka Nyabihu. Uretse gato, ariko ntabwo ndimo hano.